none ko bafitiye amakuru aha hantu hari amakuru yizewe twaje kuraba imana iboneka kuri konji iraboneka mu gitondo iraboneka nimugoroba iraboneka izuba rirenze iraboneka izuba rirashira iraboneka ntabwo mfite amagambo ahagije simfite n'amagambo abereye ariko naje kukubwira ngo imana iraboneka ejo bundi heruka kuboneka mu mpera z'umwaka urangiye ngiye kumva numva inkuru telefoni irampamagara ndabyumva ariko sinabona uburyo nyitaba ngezeho nagombaga gushobora kuyitaba ndebye nsanga ni nimero impamagara nge ntahamagara ya yindi iba yanditseho ngo ni nimero nyine ndabyihorera ngira Yesu ngo ni nimero nyine ngo nimba ari yo mu ijuru ndasibiye nzagenda ubutaha ariko mu kanya gato irongera impamagaye ndayitaba ariko mbere yo kuyitaba mbwira Yesu ngo ubanze uyu muntu ninde ko ntawo mu bacu ufite iyi nimero rati iyi nimero ni iyande yari nimero y'abantu bakomeye rangije irambaza ngo ni wowe Stella Christine Manishimwe ndikiriza ndavuga nti ninjye nyine ninjye kandi umukozi w'imana ninjye wa mugore muntu navuga biruje ushyiraho n'ibya gatatu abantu bajya bibeshya ariko imana yo ntiyibeshya mpita ndimushyiriraho arambaza ngo wigisha ku ishuri ribanza rya gisozi ya kabiri ndamubwira ngo uwo murimo ndawukunda naho mbarizwa ahita ambwira ngo muri 2018 wabaye umwarimu w'indashyikirwa mu karere ka Gasabo ndamubwira nti yego naranahembwe njye sinagora imana sinagora n'abakuru yavugaga kimwe nkahita nshyiraho icya kabiri arambwira ngo nubwo ari muri korona dushingiye ku makuru yawe dufite yavuye ahantu utazi nta handi hantu tuziranye keretse hahandi amakuru yawe bajya bayabaza hahandi abantu baryamo ruswa bakabihengeka ariko yavuye hahandi ntawayagoreka ngo bimukundire barambwira ngo none uhamagawe nk'umwarimu w'indashyikirwa uhagarariye umujyi wa Kigali ntabwo nigeze nterura ingwa iremereye irutiye abandi barimu sinigisha muri prive nigisha muri leta sinigisha muri segonderi nigisha muri primere ariko mbashimiye Yesu arambwira ngo wipimishe korona hari kuri eshatu arambwira ngo ku itariki eshanu mu gitondo z'ukwezi kwa cumi saa moya uzaba uri kuri convention center uzazane n'umuntu uguherekeza ni kimwe muri byinshi mpita mbwira umugabo numerekeze mufatane hano tugende waretse nka kwitiza ni gutya twagiye twinjira muri convention twese twipimishije korona yansengereye umunyenga wa yose muri ya modoka yampayemo impano ku isabukuru tugeze nkamuza niturinjira tunyuze arambwira ati nanjye aha ni ubwa mbere ndamubwira nti Yesu tuyobora ahantu banyura banyura he ukajya uhita wumva ijwi ngo nyura aha nimba ari iburyo ijwi rizi ko ari iburyo mbashimiye Yesu twajyanye tugezeyo numvaga ari ibintu bito ku gipimo cyanjye byari binini ariko njye nabitekerezaga ari bito ariko ngezeyo nabonye Imana duhagaze turi abarimu batanu abo barimu batanu bose uko banganaga ntago bari baranyuze mu rusengero ngo bamenye umwifato ubereye kugera imbere y'abakuru twahagaze imbere ya jiri bashakamo umwe uraza guhagararira abandi uwa mbere yifata atya uwa kabiri yifata mu rusengero twahigiye ibintu byitwa umwifato nanjye mpagarara imbere yabo muri base yanjye nziza y'umweru ewana Masimu yamera Yesu ni Yesu ni Yesu sinshaka kurambirana ariko nabonye Yesu twi
kwigisha umwifato bakajya babaza buri muntu ngo imigabo n'imigambi yo ku ireme ry'uburezi buri wese aravuga abandi bati so ngenda ndabivuga mu kinyarwanda cyiza kuko mu rusengero narizi nigiye ku ihema ry'ibonaniro nzi ukuntu basobanura ibintu narabihuguwe kuri CBC narabihuguwe guhera kera imyaka 15 ndi umwarimu naragiye nkuvugira ibintu byiza ntazi uko byari byiza bahita bavuga bati mwe mugiye turabahamagara iminota irangiye yo guhamagara baravuze bati uyu mubyeyi Yesu twigisha akatwigisha no kwambara musore cana yanjye yitwa Sterani njye wa mugore murahita mubona ahanditse ngo yahawe igihembo nk'umwarimu w'indashyikirwa mu rwego rw'igihugu ukuntu nari nambaye nahise nsanga dekorasiyo badekoye hari hejuru iri mu mabara y'imyenda nambaye baravuga bati uyu mubyeyi dukurikije ibintu yadusobanuriye mu burezi niwe uri buze guhagarara hariya akavuga ijambo imbere ya ministri kandi ukurikije ukuntu yabisobanuye akwiriye kuba indashyikirwa imyaka myinshi mu mpera Yesu amashini impundu arakabyara ako ni kamwe muri byinshi Yesu yakoze nagira ngo nkubwire ngo Imana dushaka iraboneka nta kindi cyanzanye seje ndumukristo ku kinamba aho korali yari kubasura yari iri guturuka izaza ubundi butari none naje mpagarariye umudugudu wanjye hari igihombo mufite kuba naje mu mpera Yesu amashini impundu azigutegura nta kindi cyanzanye naje kubabwira ngo Yesu yamamare uyu Yesu urata yamamare utujya imbaraga tugeze iyo tujya akomeze yamamare utwubakiye abandi basenya yamamare utugaburira abashonje yamamare uhoza amarira yamamare sawa munsayidire muntu abara iminota ndayimaze ariko nari ndi kubabwira ngo Imana twaje gushaka iraboneka umuntu yishaka yitendeke hiraboneka nuyire kurita guhayira tanga nuyire kurita kubwirira navuga nuyire kurita bikoza iracyakora Imana ishimwe cyane batekinisiye mwe muntu abara twamamarize Yesu muri iriteraniro nasabye ivuga ngo Yesu niyamamare nicyo kintu kinzinduye iyo ngwa ndimo mbaratiranyishyize hasi niruka narinje kubabwira ngo Yesu yamamare yamamare mu rugo iwacu n'imbere y'abakozi dukoresha yamamare mu masoko duhaha yamamare mu maduka ducuruza yamamare no mu nzira tugenda abantu nibabona uko tugenda babona kwiriye kwamamara mutakaje amanota mana imbere y'umushumba mwakwirwanyeho rata ye haleluya uyu mwami ni yamamare ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi Yesu Kristo mami w'ineza ndashaka kukwamamaza zamura nkumve neza Yesu Kristo mami w'ineza ndashaka kukwamamaza Nashaka cyane kwamamaza izina ryiza rya Yesu umukozi w'umuhanga kabi intwari mu ntambara izina ryiza riruhura
yesu mwamamaze yesu yesu mami wineza ndashaka kukwa mama umucunguzi niyamamare yesu mami wineza ndashaka kukwa mama yamashi abantu baziranye n'uyu mugabo yongera yongera mu iteraniro akomeza hamamarire kugushimira ibyo wankoreye ninge wa mugore na ashi wawe naniwe ndushye kandi ndemerewe nari mfite ibibazo bikomeye cyane ntawari kuntabara nta n'uwari kundengera data ndabyibutse byose naruwe no kugushimira yesu warakoze iyi ndayirimba ntanufite ishimwe niyo ryaba rimwe yawe yesu mwami naruwe no kugushimira ibyo wankoreye ninge wa mugore naje iwawe naniwe ndushye kandi ndemerewe nari mfite ibibazo bikomeye cyane ntawari kuntabara nta n'uwari kundengera data ndabyibutse byose naruwe no kugushimira yesu warakoze amashimwe n'ayande amashimwe n'ayawe ibihe bidashira tugushimiye ibyatubayeho uko biri kose tukurangije n'ibiri imbere we n'amasengesho amashimwe n'ayande amashimwe n'ayawe ibihe bidashira amashimwe n'ayawe ibihe bidashira yesu we tugushimiye ibyatubayeho uko biri kose tukurangije n'ibiri imbere yesu imbere aho ibihari ntitubizi ariko tubiragije yesu ibiteye ubwoba bizadusanga
gusumira nituza amaboko yabyo ariko tubanje imbere Yesu narutse imbere yawe Yesu mwami narutse nzanye amaturo yo kugushimisha ninge wa mugore ndagushimira ku ijambo ryawe urikurikirana iteka abaganga bana niwe babuze igisubizo waraserutse mwami wanjye uraboneka data ndabyibutse byose ntaruwe no kugushimira Yesu warakoze narutse imbere yawe Yesu mwami narutse nzanye amaturo yo kugushimisha ninge wa mugore ndagushimira ku ijambo ryawe urikurikirana iteka abaganga bana niwe babuze igisubizo waraserutse mwami wanjye uraboneka data ndabyibutse byose ntaruwe no kugushimira Yesu warakoze amashimwe nayande amashimwe nayawe ibihe bidashira amashimwe nayawe ibihe bidashira Yesu we tugushimiye ibyatubayeho uko biri kose tukurangije n'ibiri imbere mbona amasezerano amashimwe nayande amashimwe nayawe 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 aya yose naya Yesu ibihe bidashira Yesu we tugushimiye ibyatubayeho uko biri kose tukurangije n'ibiri imbere Yesu Torero haleluya dushingiye ku by'imbaraga Imana yakoze muri twe byiringiro byacu niyo bigumyeho mwongera mu y'impera icyubahiro tuyishimire ibyatubayeho twiragize ibiri imbere yawe Yesu mwami ni wowe utanga urubyaro ingumbi byaye karindwi ni wowe utanga ubuzima ha ni wowe umva gusenga kwabakwiringiye ntabwo muri ukugenza mwami uri umuhanga cyane ngenda bihamya sinakwiyumanganya Yesu naruwe no kugushimira rwose warakoze narutse imbere yawe Yesu mwami ni wowe utanga urubyaro ingumbi byaye karindwi ni wowe utanga ubuzima buzima kandi bwiza ni wowe umva gusenga kwabakwiringiye ntabwo buri ukugenza Yesu ndakwemera uri umuhanga cyane ngenda bihamya sinakwiyumanganya na Yesu arabizi naruwe no kumushimira rwose warakoze sejamu amashimwe nayande amashimwe nayawe ibihe bidashira amashimwe amashimwe nayawe ibihe bidashira Yesu we tugushimiye ibyatubayeho ibyari byo byose tukurangije n'ibiri imbere Yesu torero amashimwe nayande amashimwe nayawe ibihe bidashira Imana ishimwe aya yose naya Yesu ibihe bidashira Yesu we tugushimiye ibyatubayeho byose tukurangije n'ibiri imbere Yesu haleluya torero haleluya mu mpera Imana mashini impundu ivugira nakora Wamunyirukandaho
mwanzi nume omunyiruka naho Kunzi mwiza ubuzima ufite umwishingizi umukunzi wacu Yesu Kristo atuguye neza pe adushingiye kuri byose umwami w'amahoro diringiro ndabera mwisi Yesu Kristo gusa Yesu Kristo gusa Seja mumanya yuko Manya yuko izina ryanjye Ibyawe riri he Biri ku mutima Aha Bambugira Bambugira ndamwa Nawe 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 Nirukana Umwami wanjye ugambugira Bambugira ndamwa Nawe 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 Nirukana Biririmbe mpamya yuko Mpamya yuko izina ryanjye Amashi yabaheruka kubona Yesu Uyu mugabo ajya avuga amashuri twiza atavuga Uyu mugabo ajya komanga amafaranga dutunze atakomanga Ayo mashi muyongera ahabwe Kristo waje iwacu Ufite umukunzi mwiza Kristo utaburukwagira Ushingiye muri byose Kristo Intwari ndamuhamya Ubwishingizi bw'indwara zacu niwe Ubwishingizi bw'ibyacu byose niwe Ubwishingizi bw'abacu bose niwe Ibyiringiro byabera mwisi Yesu Kristo gusa Torero mpamya yuko Uyu mugabo yishingiye abayuda Yishingiye abayuda Amana aramanikwa Yishingiye Yosefu Potifara aramwemera Na umuhanga amaso iteka Yesu Kristo Ntatuzamuburana Ibyiringiro byabera mwisi Yesu Kristo gusa Bashumba mpamya yuko Izina ryanjye iryawe riri he riri ku mutima we ugambugira ugambugira ndamwa nawe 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 unyirukana uyu mugabo ugambugira ugambugira ndamwa nawe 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 unyirukana banya masengesho mpamya yuko mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima riri ku mutima
nta mwanzi n'umwe wamunyirukanaho.